mwitwa garenzaho tarisise oya Juvenal undi ari mfura cyane unda kitwa batayo ngirumatse nawe yari mfura cyane uyu wa muri oya wibivanga unda kitwa gakarama Juvenal kiganiro numva kitari buze kora aya nabo icyoroha cyane niba kucyoroshya twavuze tutuje kuri kumbwira ngo sinze kuvanga abantu kandi uri kuvuga izina umuntu akumva ararizi kubera ko ngaho bikore uko cyabagiye kuvuga rwose kiga matayo ngira umatse ni uyu uzwi muri MRND cyangwa yego ariko uko bamuvuga muri MRND ntabwo ari we ya ntabwo ari we so nicyo gituma nari ngo ntudushyire amazina kandi ntubivange kuko njyewe nzi mu mupira ayobora Kiyovu yayoboye Kiyovu inshuro ebyiri hanyuma nkamumenyeye hambere muri turi batoya ari procureri atajya kujya kuba aba ambasaderi procureri ni umushinjacyaha nkamumenya ari ambasaderi ndatangara cyane iyo bamuvuze ibyo nubwo bamuvuga abantu bagiye bagira verisiyo ebyiri mu buzima bwabo akabanza kuba intwari ariko ibyo ngibyo wabyigisha ababigishije ibyo ngibyo kuko nge sindimo ntabwo ushobora ntushobora kuba intwari ngo nyuma ugamburuke ntabwo bibaho cyane no hari imyanya ibiri idasubira inyuma ushobora kuba umuntu ukabireka ukaba inyamaswa yego warabanje kuba umuntu ushobora kuba umugabo ukabireka ukaba imbwa yego iyo wananiwe imihigo ariko ubupfura n'ubutwari ntibirekwa iyo kimwe muri cyo wagejeje ikirenge ntushobora gusubira inyuma kuko bigorana cyane kugira ngo se ugereyo uzagenda duha umwanya uzabaha umwanya wowe n'ushaka gufatirana aho ngaho tubyumvikaneho kuko ntabwo twese dushobora kuvuga rumwe ku bintu birebana n'inkiko no ntabwo dushobora kuvuga rumwe ku bintu birebana na politiki kuko ibyo bahora bagira ni uko hagombye kuba debat pluriel et contradictoire nyinshi kandi zivuguruzanya ako kari agaciyemo oya ntabwo nkurekura kuko turaganira rwose ndaguhaye umwanya wowe noneho urasimbuka kuko niba natwumva amenye ko hari abanyarwanda bamuzi nk'imfura matayo ngira umpatsi yesi ubundi hari n'abasesengura ubungubu bakavuga ko ibibazo Kiyovu ifite byaba biterwa nanone n'iryo zina rihe matayo ngira umpatsi ntabwo biriya biriya nibyo badutwerereye kandi uko byaje turabizi afite ntabwo ari kuri matayo ngira umpatsi ahubwo ni kuri Juvenal kuri renzaho tarisise itariki 19 z'ukwezi kwa gatatu igihumbi kimwe magana cyenda 93 hari inkubiri y'impinduka icyo gihe kigeze MRND yashatse kwigarurira amakipe nka Rayon Sport nka Kiyovu nka Mukura Kiyovu rero irananirana na Rayon Sport irananirana kugira ngo bashobore gucengera mu rubyiruko sibyo ngira ngo bya Rayon Sport ibyo urabizi Habyarimana bakira Rebero ashaka kubigarurira avuga amagambo ntashaka gusubiramo kumena ruseke nabyo ariko biriya nakeka ko dukwiye kugera mu gihe cyo kurekura gatoya kuko nawe yari umubyeyi urankurikira cyane urankurikira cyane kuko sinshaka ko hari undi bizitirirwa nka biriya kuko ku muntu uzi ko byagenze n'iki ntiwabihakana uko byagenze ibyabaye byahekuye ndimo ariko nanone ngomba kugira ubupfura n'ubutwari byo kutavanga nta kintu kibi nko kujya hejuru y'amategeko warangiza ugacira abandi urubanza ukubyumva wowe wishyize hejuru y'amategeko ni nabyo njye nita ubuterahamwe resipurimera hamwe ni abantu bishyize hejuru y'amategeko
buvuga ngo sakora ibintu byose ntibakurikiranwe baranyiza bakiya gucira abandi imanza muri gucirwa no gupfa agucirwa no kunyagwa kuko kugira ikimuga kugira ibyo kandi bifite nyirabyo aho rero ntabwo ndi buhatine n'ibyo nakubwiraga ariko nawe ntitwabicaho tutabivuze kuko ni njye nabibaye ndabazi baranze ni ukuri bwanyuma ntuzabivanemo nabigusabye rwose kuko warambwize dutuje hari n'umwana wambajije icyo gihe ngo tubaze no kubyahise urabyanga sinabyanze nambwiye ntimumbwire icyo mushaka ubu noneho wabijyaho niba Paul Kagame yarayitanzeho urugero ko yari ahari icyo batamubwiye nuko kandi akaba yarihishaga nk'umututsi niba narumvise neza nuko iyo maca ye kubera abasifuzi bane bari bayiyoboye batatu bari abatutsi mbese baba baramujije ubutwarira baba baramujije ubutwari oya buriya iki oya wihasimbuka baba baramujije ubutwari kuko we yayirebye yububa yihisha hari abari bitire santrale yari umututsi premier jise de touche yari umututsi deuxième jise de touche yari umututsi wari umutu yari umusirikare w'umajida ndayizi kuko nari mbarira abaga ibutari icyo gihe ako ni keza cyane kuko ubukabajije hari n'akandi yavuze kuko turi bugarike ku matora ngo yaciye hariya ajya ku mugabo wari inshuti yanjye na yewe ngo baramwirukanka twebwe rero icyo gihe ntabwo twirukankanaga twari twarabyanze ariko hari ukumenyera ahantu we yari mushyashya yari umushyitsi ntabwo wabishyira mu bigwi ntabwo wabishyira mu bigwi ushaka ko abantu bagutora gusa ibyo wabitorera umuntu koko ni ukuganira amateka nawe bivuga ati byaganira ayo ntabwo ari amateka ntimukwite ikinyarwanda amateka si ibyabaye hisitori iyi isitwari ni ibyabaye iteka ni icyemezo cyafashwe n'umuntu buretse nkampa kubwira kiza gikiranura ikibazo cyari cyarabaye kikiranura burundu ikibazo cyari cyarabaye karande niryo teka hanyuma byaba byinshi rero sibyo bikaba amateka mbanze ikibuga nkinamo ntibyemewe na gato kugira ngo ntibyemewe na gato kwitwaza ibikorwa by'abaturage kugira ngo ubibahakishe ibikorwa ni ibyacu twese ntabwo ari iby'umuntu umwe ntabwo rero bashobora no kubiduhakisha iyo bayita responsible de non appropriation ya PSD iyo ni ya PSD PSD rero iraje irabasobanurira bakagira n'indi principe yitwa le principe de non discrimination kutavangura niyo yaciye biranditse ko amoko agomba gucibwa mu byangombwa byose by'akazi n'iby'impuzu umwuka w'irangamuntu yego cyane aho wari ugeze muri politiki nari ndandireba noneho jenoside ibaye jenoside yakorewe abatutsi jenoside nako bahano yabaye amahano ndengakamere yabaye mu rwanda jenoside yakorewe abatutsi ayo magambo ntazi icyo avuga nibyo tuza kugeraho nacyo cyatumye nshaka kwiyamamaza ariko iyo ibintu biri mu itegeko twirinde nanone kujya hirya ndakubwira ikinyarwanda nusanga bidahura n'ibyo utekereza wowe uhosore ushyiremo ibyawe ariko ntubimvugishe ngewe simba utamika amagambo buriya ntamike ntibyakunda yego banyumva ngewe mvuga amahano ndengakamere yo muri 94 kandi mfite impamvu yayo andi magambo ntumva sinjye nkinyuka kuyakoresha ngewe ndayakoresha wowe uyakoresha yego hanyuma rero irabaye noneho yahagaritse nyuma yaho habaye itangazo rikomeye cyane ya FPR yego ndakeka ari itariki 17 z'ukwa karindwi 94 ivuga ko amashyaka imyanya y'amashyaka yagize uruhare muri jenoside sibyo
igomba kukore watsinze urugamba baguma kwitwara ubumwe kuvuga imyanya ya MLN ndetse n'umwe imyanya ya y'ubushaka bari gusamukiye kuri MLN nde urumva ko yose bayitwara ntabwo yahawe abasirikare iyo myanya oya sa abasirikare gusa urivuze ko uko byagenze noneho umugabo nubaha cyane mfata nk'intwari twari dukwiye kugaruka mu mateka nitwo twagira mu ngo Faustin yarabyanze ni wenyine muri uru Rwanda wazije iby'iryo tangazo aravuga ati ntabwo abasirikare bajya mu nteko ntibibaho aravuga ati ntabwo iyo myanya mwayitwara turayisaranganya aravuga ati na premier ministre ntabwo agomba kuripotinga kwa perezida ni nominatif ni ishyaka rimushyiraho niko byabyanditse mu masezerano yarusha nicyo cyatumye psd pr fpr mdr banganya imyanya mu nteko yego yabyari byanditsemo noneho ari amashyaka matoya za pdc za pdi agenda agira imyanya nayo yanditse mu nteko nayo yanditse mu masezerano yarusha ariko ibyo iyo beba twagira mu ngo yigize muri icyo gihe hagati ya 17 na 19 muri iyo minsi ibiri 17 z'ukwa karindwi fpr yasohoye itangazo urarifite ndakeka ko urifite utarifite waba urenze ibyo ubundi ni itangazo abakurikirana bavuga ko nyine nyuma yo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi u rwanda rwagenderaga ku itegeko nshinga ryari rihari biza nibyo ngibyo ku masezerano yarusha no kuri iryo tangazo byari ibintu bitatu iryo tangazo ryari kubiraga iryo tangazo hehe ntabwo ngo umwanya wese bayitware iyo utsinze intambara banashyiramo akantu gakomeye cyane n'ubungubu abantu batagarukaho ko amashyaka asigaye atagombaga kugira umwanya abona kuko yacitse imitwe ako kantu abanalisite n'abandi baragasimbuka noneho bamara kubyemera uzaganira byinshi birahari ariko noneho ngira imana kuko ubu dushobora kubivugana nta kintu utinywa arahari nagize ibyago twagira mu ngo yitaba imana yakabyara yari umuntu w'umugabo cyane kandi ari muntu w'imfura ariko nabo uvuga ba uyu wavuze abaye minisitiri w'intebe nawe arahari bamurekezi n'abandi benshi barahari ariko bamurekezi batandukanye n'abantu nta kintu utinywa nabo tuzabiganiriza ariko nyine baratandukanye nta kintu utinywa yari muri rimwe ku ruhererekane rw'umurage wa psd bariya bari muri rimwe inshya y'uruhererekane rw'abahashyi